nyamukandagira mu kibuga kikasa ari amafoto nabonye kumva ni kumvaho bambaye neza ubona babiye ni kumva ya kumvaho bambaye neza rwose babukereye berekeza bakiri imvaho yabafotoye aya ni amafoto yagiye arakantu kera imvaho cyajya gikora mbere yuko sezitangira ikaba ifite abakinnyi bose nabonye mutanga zageje ubundi ugashyira kuri Instagram niba yari aperi washyizeho hari ukuntu bashyiragaho squadi ikipe izakoresha yose ku rupapuro rwa nyuma ndavuga iza kizamvaho za kera za kera yakwigenda mukesha abatwara yamamazaga imvaho y'igihumbi n'imbere igihumbi n'ijana na mirongo itandatu na kabiri yasohotse menye igeze mu bihumbi ijana ntabwo bakishyiraho ntabwo bakiprinti ntabwo bakiprinti yewe korona niyo mpamvu ubona mushuti wawe imvaho nshyagiye kari abantu baba baritiriwe ibinyamakuru na The New Times ibyo barabyandika inkuko APR Football Club yagiye masaha y'isaa tanu kabisa bari bari ku kibuga cy'indege cya Kanombe berekeza Dar es Salaam kwa uwanja wa William Kambarage Julius Nyerere niho kabisa bari bagiye kwerekeza n'ubundi berekezayo twinjire mu bakinnyi bagiye hanze haba hari amaspekirasiyo mutanga azajya abantu bakabona abakinnyi basigaye bakavuga bati kwa APR yari imaze kumenyereza umuco abantu ko ijyana abakinnyi bose ariko turumva turinjira kuri buretse gato mbanzemo amakuru turabijyamo stafu yose turagenda ku bari ofisiyeri tubwira abaye oya byihorere ibyo by'indirimbo turazumvira mu rugo turajya muri tirana tuzufuye turajya muri tirana uyivugiremo ariko unayishyiraho uyisingiza icyambere ni ishyiremo upfa kuba ugenda uyisingiza nayo ntacyo bitwaye wikorana n'indirimbo twagiye twagiye wayishyireho tubwira iraza rwose tangira nyine we yatangiye se kuvita ubwo turajya kujya ku nkuru tisi ibitekerezo birahari aho ukazana indirimbo oya nta bintu byose biri byose ibintu birakomeye indirimbo ziteza ibibazo kuri YouTube twagiye ntacyo bitwaye twagiye urumva ndayikohereza kuri Bluetooth ariko nimwohereza ndayariye cyane oya ntabwo ndemeje ni ya APR isanzwe tugende twinjiyemo nyine duhere ku rutonde bayumva bagiye uratubwira abari official abagenda ku ruhande ninde wabajyanye ko bamwe bavuga bati aba nabo na APR yabajyanye nubwo batanditse ariko hariho nabonye cyo kuri Kigali Press Stadium ndibaza ari bugende ndaza kumva niba yagiye APR Football Club yahagurukanye delegasiyo y'abantu 35 bahagurukanye bayobowe n'abantu hafi 10 bayobowe na delegasiyo yobowe na Georgine Kalisa urumva akaba ari we agent general manager urumva hakaza Mutoni Claire media officer hakaza liste y'abatoza staff technique uwitwa Novik Dalko head coach Serbe Dragoni Salak nawe ni fitness coach hakaza Hitimana ni mutoza wungirije nyine assistant coach na wa mbere urumva oya Dalak urumva Hitimana Thierry ni mutoza wa kabiri urumva hakaza Mulamush Mehdi fitness coach umunya Tunisia hakaza Kulum Dragan akaba ari wa video analysis urumva hakaza Ndize Eme Desire umutoza wa gardien yego hakaza na Zinda Eric team manager hakaza Meja twagira Yezu Janke physiotherapy urumva physiotherapist wihanganye Ardi hakaza videography sibyo hakaza Nu Asman bakunda kwita Makariste urumva kit manager urumva yego abakinnyi bayo imbere na Ishimwe Pierre hakaza Mugisha Gilbert Ndayishimiye Diedone Nzotanga Nibizi Ramazan Nije na Crema Niyo Mugabo Claude Shimimana Yunus Luboneka Jean Bosco Katega ya Eli Tuisenge Arsene Jiringiro Gilbert Dushimimana Olivier Mugiraneza Fordual Tadeo Luang Nzila Paveri Mbaoma Victor Kazasuane Aliun Lamti Richmond Yusef Seydou Daouda Mamadou Si
ba Mamadou Lamine, Hamadou Lamine, hakaza Nobodo Chidebele Johnson, hakaza Odibo Godwin, hakaza ruhamya nyiko Iva, nande undi nashobora kuba harimo gukura kubera liste nyine kuyuza abazumi nabo ngabo nabo ariko nabakinyi 24 kuko Swadi ape nabakinyi 27 hasigaye batatu yego urumva uko yitubwiye rero reka duhere kuri staff siko bimeze ko ni naho wahereye liste ngiri abamaze kuyiterekaho ubwo tayari cyambere cyumvikana cyo Tupac yabirinduwe Tupac yasigaye kubera mubare wa Simba ari abageneye umubare bazagomba gutanga oya Asumani ubwo yaramurangije oya Asumani ubushize ntabwo yagiranye nayo Asumani yateze bisi oya icyo tuvuga Tupac ni wowe oya bakoze rotation ni uzwi ni wowe ya rotation mureke kubigira ngo bira abakozi bombi za abakozi wemere oya uzwi ntabwo gusaranganya cyangwa sa oya utangaza ibanza ba kitimaje wa peri ubimazemo igihe uzwi wewe tuburambe n'abikubwire nago waje sigara naga ari Tupac wenyine wasigaye hari nundi wakawundi bagira batatu oya werete nundi dasi werete oya reka kujana maranga mutima yawe reka twa tubanza twibutsa abakunze ba pe ne Tupac ni we wa mbere sibyo kit manager uzwi ubimazemo igihe ufite uburambe abantu bemera wa pe unaza pe nyirayo nyirayo uzi igikoresho cyaperaho kiri witabiri inama aperi yambara ite bigenda gukora wenyine uzi ibikombe aperi yagiyitwara n'imikino akora wenyine uwayifanye yisigirange ikagera ikamuha akazi ariko ngo utangaza uretse ko uhora wisubiramo uyu nguyu nuho Asumani si wowe wambwira ngo dusesengura tuti niwe wakaba yafata aka kazi mu ikipe ya pe ibyo ariko barakamuhaye nonese barakamuhaye nonese ndabigenda bindagiza na hiki barakamuhaye rero uwari uyirambyemo birashoboka ko nyine batangiye kugenda mu itsitsa bwo ntibivugane no kugenda yamubanze tuvugane ikintu cyabaye sibyo APR ijya muri Sekafa kubera ko barafite limite ya Sekafa y'umubare yabatumiyemo nuko nago yagiye kit manager wundi na Tupac niwe bagiye sibyo abandi rero bakoze rotation undi yareceye ubutaka yitegeye asanga y'ikipe sibyo na Tupac yashaka ari gutega ubutaka ariko bitewe n'akazi wenda yarafite cyane umwanya w'umushyigaye Tupac ubushize yagiye n'iki n'indege Tupac ntawaruko n'undi wa kabiri yagiye n'indege ubundi uko biri Asumani yagiye na bisi ubundi kwihame Tupac ntiyagasiga oya kubyaba byose ikipe yakoze rotation ni muri equipe nzere yabo we nako bikureba Asumani ubushobozi arabufite arabufite kubera kamaze kubimenya n'ose anabana na Tupac abimenya nta ayimazemo imyaka ingahe yaba yimazemo umunsi na bapfa ko baramuhaya akazi ari umukozi nuko nyine ubwo byakomeye byaje kuko na Ferwafa nago uraza ngaho nguvuge ngo kwe kibatwaye Maurice Jire yasigaye kandi Jire wenda murushije ya media kwe kitaje bivuga mukanya comedia Ferwafa ari gitwara Maurice washaka na communication usanga Jire nayo murusha ariko kandi aho bigizane we mukanya nitugera kuri mugabo wa Jire abafite izindi nyine tugende eh ubwo twaduhere harya niwe Ernest Tupac eh aha niwe tubereyo ubwo yagiye rero nyine ubwo niwe tasigaye basigaye babiri basigaye ari babiri ariko ubwo baramwototera nago bamwototera ariko waretse kuza nibyo bashaka gusubira Tanzania kwa zamu nabwo adahari nta cyaba tuzabireba ubwo niwe uzavuga ngo bamushize ku ruhande musimu mpya wazanye impinduka ndabona ari hakurya akageze rwose hanyuma mugabo ubwo nawe turamubara ko turacyari hejuru muri staff mugabo rero Alex Mpamvu yasigaye urumva mugabo Alex yarasanzwe afite passport de service ariko atakurikiranye ngamenye ko yarangiye mu gihe bagiye gufata passport de service z'abandi nawe yari kuri rutonde basanga passport de service ye yararangiye umukinnyi ukomeye cyane uru rugendo se ntiyararuzi urugendo ntabwo yibuka ko kubera ko asanzwe agenda kuri passport de service y'ikipe y'igihugu n'ubusanzwe igira imyaka manda yayo y'imyaka wenda sinzi iyo ariyo uko ingana urumva niba ari 10 niba ari 5 zimeze igihe baviriye Tanzania bakamenya ko Simba Day izabaho yari yicaye atabizi uko nawe yaba adashoboye ahubwo icyo barakimwirukanira ahubwo arazirike umuntu utazi gukurikirana urumva urumva rero passport yari yarashize umuntu utazi gukurikirana ubwo ze bikavi apera ikomanga biroroshye mutangaza ariko se uyu ntago ari wowe nyamara nawe ashobora kwisanga yagiye yanuzane n'ibindi ariko ntuzane n'ibindi urumva ariko ndabikubwira nuko biza ndakurahiye ariko se ko numvise ari gato etse gato je bindi ntubizane mu ko oya ntabye sabe icyo muzi naho ndabona ari we wakererewe ni we wakererewe rero ni we
niwe urumva yaje kuyibona ariko bitinze urumva babona ko ibyo bitakuze uyasigaye kubera icyo kibazo sibyo ubwo sabo se picu nabo uretse harabandi harabandi uretse gato kujya mu waki harabibagiwe indege ubwo batone ni bakibarwa mu byumvikana ubyine nabo bahibya kure cyane hajya umuntu umuvugize yowe kare kose ubu yaragiye kera oya bya Tony wenda n'umubare bari mise kandi muri aperi rondo yasu mwaka ushize nayo kubwiye ngo aperi si yayindi mina def yongiye kwisubirana si yayindi byo kabisa sibyo sinabikubwira rondo yasu nabwiye ati abantu bose batumye amakontara yabo bakavuga ati ufite urumukozi zana kontara kuri mina def uvadiri yazana ibiregura byibwo ya ntago ari yayindi ahubwo iyo irarenze Ape rero isigaye rugururwa amatike na Minadef ariko mutangaza abantu icyo batemeranwa nawe ayo matike ariko agurwa bihakingiye ku rutonde rw'inyuma mutangaza abantu baravuga bati Tupac nubundi ntiyishimye ku makuru ahari ibyo nabwo rwose Tupac ntabwo umuntu uyu uhedinze yanjye uhedinze departement muri icyo kintu asobanukiwe azi Tupac nta kibazo afite n'ibyo byose ariko se ndatangaye ko nabo bonyine bagiye muri iyo ndege 35 niho delegation ya APR yagiye yemera bayo yishyuriwe na sinye ariko hari nabo wenda APR yishyuriwe ariko uraza kutubwira n'abandi bajyanye nabo abo nabishyuriye abo nibo dukeneye mutangaza oya nyine ashaka kubwira ati cyo kubakima utubwire turanyuza mitoroshi wowe batubwire ngewe ubundi nibo nashaka kwigiraho kuko bapicuye ngo basigaye babaka basigaye bapamu basigaye n'ubundi twabonye badakoreshwa muri iki muri sekafu bishobora kuba bisobanuye na mbere hose umuntu abo bari mu mazina twigeze kuvuga muri sekafa ko umutoza yari yasabye ko atajyana nabo mbere hose mbere ayo mazina yari ariko kuri picu siko byagenze rero sibyo muri kuri picu myitoza koze umutoza yamujyanye kugira ngo asove ku ruhande rwa gatatu kugira ngo afashe nde uwitwa Claude muri plani bo babonaga ko picu n'ubusanzwe umutoza ameze nkaho yamushyize ku ruhande bajyaga kurwana no gushaka ibyangombwa ibisobanuro byose batanze ariko abantu ntibabyemeye urahita ukomeza nyine byo ntabwo naje gushimisha runaka cyangwa uko genda guha ibisobanuro aperi igira ushinzwe kumenya ibyangombwa by'abakinnyi nyine ni kinyuze nyine nakubwiye ngo ntabwo umukinnyi cyangwa se umutoza ari gushakira transport ako nako tukagira umuntu waguhaye ibyo bintu hise mbona ko ari impamvu zo kudefanda impamvu ntabwo reka mbikubwire n'ukuntu bigenda n'ubundi ngo baragerwa amajanja kimwe nabo uko tuvuga ngo abakinnyi ntibashoboye abo bantu nabo ngo bari kugerwa amajanja ukazi kawe hari ikintu cyabaye muri APR mutangaza agiye adashaka kuvuga ubuyobozi buje bushya hakozwe ibishoboka byose kugira ngo abari bayimaze n'igihe bitwa ko bafitemo ijambo bagende bigizwayo gahoro uhereye ku bakinnyi barimo abo bambure nguko bagiye ba Kristo uko bagiye bagenda bagende bashiramo ubwo rero byose nibyo hazibishya nibyo abantu bensi ibiko ibyo bya passport mugabo ntabwo ari we wishakira cyangombwa nyine ko njye gusobanura nyine reka ngubikubwire rero gusobanura nyine kandi uwo muntu yakubwiye ngo yishakiye passport ngo ayibona ngo ejo ngo ayibitike ngo twara yishyuye oya ariko se ngo bafite mbabari reka kuzanemo ibyo bintu kandi nakumije nibyo rero nidasirega oya mbabari ariko se wambabari oya mwaye fakte tutavuze ikibazo cya nyacyo bwa bunyamwuga tuvuga n'ikipe iterambere ryayo wasabye ibisobanuro sibyo nabiguhaye kandi wafate ibyo nshaka kugusobanurira passport service kuryo ishakwa sibyo nushaka kutabyumva ushake team manager umwe nka Aimable cyangwa umubaze sibyo passport service zisigara ku kibuga cy'indege urabizi urabyemera yego iyo ugeze ku kibuga cy'indege urayasiga izo information ubu zifite iyo rero equipe irabaza muri squad tuzatwara sibyo abantu bafite passport de service za leta ni abahe bakabandika abashya bagiye kuzikorerwa ni abahe sibyo ubu ngiye gusohoka ntabwo bankurira passport de service ko ndayifite sibyo ni ukwandika ko nsanzwe nyifite bakayishakisha ni ukuvuga ngo rero mugabo baramubajije urumva ufite passport de service nk'uko bantu bazikoreye uriza kureba n'abakinnyi ba APR muri video bano bashaka abanyamahanga bose berekanaga passport de service z'u Rwanda ni ukuvuga ngo bari bazibakoreye bwa mbere abaramini aba wenda uyu baragiye bamadu ubushize bajya muri sekafa wenda barazitwaye sibyo ariko nka Lamine Ba yari ya mbere sibyo nkanuza nka inde wundi Johnson yagendeye kuri ya Tanzania bishyura visa Godwin yari ya mbere sibyo
nubango iyo liste rero yitanze wujye gushaka ibyangwa reka tubare urugero nka Kayitare no wujye kubishaka cyane sibyo atanga iyo liste bakazishaka muyo basanze yawe validity yayo yararangiye barabamenyesha arije babikora kwera mwatinze kubisaba rega nabyo bidatinda n'esaperi yatinze kubisaba ijo gusanga yaratinze kubisaba kandi urugero yari z'urutonde umutonde azababwira ngo nurwo nzagenda ariko kuko nawe mpamvu bikubwira nabyo ya picu niyo mpamvu nagiye kubigusobanurira picu bo bayifashe muri ba wari twagiye kuri picu ya liste kujya baringanize 35 sibyo bikanze muri ba batatu babonaga ko umutoza atari mu gukoresha bivaniramo picu ubwabo sibyo abayobozi abayobozi mu rutonde umutoza finishing yabahaye yagaruyemo picu urumva yari yavanyemo umugaridiye niyo mpamvu ubona ku rutonde agiye mvuga ko atarana arimo sibyo azanamo iva bo bari baratwayemo iva sibyo mu gihe we yavugaga ashobora gutwara abakinnyi umunyezamu babiri urumva ko yamaze kubona ko picu gatatu yamufasha urumva ariko asanga muri rutonde bari maze gusabira passport service picu ntawe wari urimo niyo mpamvu rero bavuga ngo yabaye ari iyacu sibyo bitatumye ko picu ajyana nabo ariko umutoza muri lisite ya nyuma finishing yari yabahaye picu yari arimo ubwo yari yamuteguye nk'umukino uzakina gatatu Claude mu gihe agira ikibazo urumva abandi bo ni umusaruro urabizi ko babaka amaze iminsi bari hanze rwose urumva iyo lisite rero barayiringaniza kugira ngo bazazuze n'umubare Simba yabasabye wo kwishyurira ibi rero byerekeye kwishyura bisigaye biri muri Minadefu Minadefu iravuga ati invitation mwahawe ni iy'abangahe sibyo yikareba ikavuga ngo urutonde niba Simba yababanjije abasaba 35 muringanize amafaranga mureke kudepansa ay'ubusa niyo mpamvu ubushize hari abanyamakuru nka Ruvuyanga sibyo bari banditse Rwanda y'urwanda bamubwira ati tuzane Ruvuyanga tuzajyana basanga mu rutonde baravuga ati Minadefu iravuga ati ntitubarengeze abantu 44 sibyo ubushize bagiye muri Sekafa aterwa ishoti atyo abanyamakuru hari n'arajisimura Minadefu ari kuri urwo rutonde ariko icyari gikenewe urumva nyine ashaka kugusobanura ngo Minadefu isigaye ibabwira ngo mugabanye depanse amatike si aya Simba ya Simba kariye 35 atarenga aperi kongera hangahe ubwo ni aperi rero Minadefu ya Minadefu niyo agomba kuyabugurira yanze kurenza umubare wabo bantu yahise yongera bangahe nta n'umwe 35 nibo buzuye aha urumva nta bandi bagiye abijyanye rero baba bishyuriye n'abakozi ba aperi tugeze hariko batugezeho tujya tuyivuga delegation njyewe kuri video nanabonye bahagurutse ku kibuga cy'indege wenda bamwe barahaguruka muri iki gitondo bitewe n'indege bakatishije hanta ntibajyanye hanta yagiye imbere yabo yagiye aca Kenya agiye ku indege yindi yego yewe Kadafise ntiyamutegeye nk'uko yamutegeraga bajya muri nu yaba ari wamutegeye yaba ari undi simbizi urumva yego ibyo nuko nguko Minadefu yarababwiye ati mufite ingendo nyinshi sibyo tugabanye depense dutangiye muri match amikari dusohora amafaranga angana gutya na gutya byagenda gutya niyo isigaye babukingira niyo mpamvu bamwe mu banyamakuru babonaga bari barafashe mu butegetsi basigaye bajya gutereta umwe mu bantu bakunze bakamubwira ati dutegere itike y'indege wenda icyo aperi ishobora gukora ugeze hariya ishobora gufavoriza abandi bajyanye n'ikipe abandi njye nakubwiye ngo sibyo simbazi ko delegation bampaye ni iyi ngiyi ya aperi official yemera uramutse ugize ikibazo ufite passport service yemera ni iyi ngiyi sibyo niyo ababa bagiye bashobora kuba bagiye none se bijyanye wenda aperi icyo yafasha ushobora favoriza kuba babana n'abakinnyi kuri hoteli ikabishyura simbizi uretse nanjye aho niho ukwiriye kumbaza rero ushize kuba watubwiye uti muri mu bari bari muri Sekafa abari bakurikirana ubuzima bwa aperi bwa buri munsi hari Georgine abo wabonaga bahagaze mu mwanya wa peri nk'abayobozi cyangwa nk'abanyakiri ni Georgine wari uhagaze nk'umuyobozi mukuru team manager hari Kadafi Kadafi yagiye kuri yagiye kimwe cya kabiri hari Mukasa yagiye kimwe cya kabiri abo bantu ntago bagiye ntago bazagukurikirana ibyabo mu bantu bahagurutse ku kibuga cy'indege nimugoroba nari nibereye ubaze kari keza sibyo yego ntago bari bijyanye bajyana nabo wenda bashobora guhaguruka uyu munsi nk'uko nakubwiye ngo hanze yagiye imbere yabo bo mu magambo make delegation yagiye ni bariya 35 sibyo abaza kubasangayo sibyo bashobora kwiyongera wenda kuri iyo delegation ya APR wenda bakujya basabirwe urumva baje zo kwinjira n'ibiki bagaragare ko ari abantu bo muri staff za APR wenda bashobora guhaguruka n'uyu munsi ariko ukaba utafite amazina yabo ntago mbaza umubare abo mfite ni umunani bagiye mbere bagiye imbere babafana bariya bo nta kibazo urumva n'abafana nyine ubwo rero hanyuma se mu byo numva rero muri bariya bantu bambwiye ba 35 still cya cyuho cya kibazo
twavugaga kiracyahari no kuvuga ngo uwo mfata nk'umuyobozi ni Georgine niwe babigaragaje ese Georgine arahagije mu kigero cyo guhagararira ikipe nk'umuyobozi koko nk'ikipe yitwa Aperi ishaka kuba ubukombe ngere cyo nkitsitsaho rero urumva iki umuharise koko Georgine ni uhari Georgine byashinzwe na amafaranga turakemeranya haraho mwabonye umunyamafaranga uretse kuba wenda yaba ari kumwe n'ikipe abo umuyobozi koko ushobora kugira ijambo ndabyita gute akaba ari uhagarara mu mwanya akaba ari uhagarara mu mwanya wo kugenda aha muri iyo coordination muri iyo coordination ariko irimo nibikorwa biri sportif rondazi nagerageje nk'ubu ngubu urugero Modewich ashatse kuganira n'umuyobozi bwa n'umuyobozi wa Pili yaganira na Georgine ngiye nabyo mbanyira rondazi ibi ni ikigaragaza twabivuza aha twese twicaranye ku mugaragaro Apeli ifite icyo bita power management mu miyoborere rwose sibyo kivuze neza rwose power management iragaragara urugero azamu yazanye CEO wayo aha urumva niwe wakiriwe na mugenzi we munyamabanga wa Rayon nayo irabyubaye ikavuga utugwaje CEO hagiye munyamabanga bahita banamukora protocol ngabo Robben yakira abakinnyi si uri bwakire CEO azamu ngabo Robben ashobora kujyana muri bisi agiye kubereka ngo hoteli iri hano ariko CEO bacarana ba CEO bakicara muri VIP yabo yanga yaje hano mu Rwanda engineer rwose nibwo yaduhereye amatike ari ku kibuga kuko hari imishinga mushaka gupangana niba Apeli igiye kuba business na Modewich amakipe araza kuba yicaye mu cyubahiro yicaranye na Georgine yaganira na Modewich bakavuga bati tuzagirana imikoranire tukavuze neza tuzabikorana icyo ni igisebo ubwabo nawe murebera hejuru mureba Apeli bitenze na chairman kuko bishobora kuba birenze na chairman rondasi urabyeme aha we twemera ko afite inshingano nyine inshingano niba cyo kibara atakibonye ariko akwiriye umuntu uraho nyine nabo babirebe Georgine ni ukwiriye kuhagara mu isura cyubahira ariko cyubahira kuko umurajisi deja amaze kugera muri ofisi araza mu president ambwiye ati Georgine we regisi nahuriye na Peri nyine nahuriye umukozi wa Simba ubu uyu munsi regisi wimubara ngo byo nyine nje nshaka gusetsa regisi wara bakurikira ubuzima bwa buri munsi nyine nshaka gusetsa waya bwa Simba nagaruka bwa Simba harundi muntu wenda keretse ageze muwe ko nakubonye wari na poste muwe uzemura na poste bahaye Georgine yego yari yo kumukuza kugira ngo azicaye nabo banyacyubahiro kandi wenda taragira uwo rwego harya ngo niki ongera muyimbwe ya wabandi bamwise ngo ni general manager tora umuntu ukomeye ni ariko babyise nyine ko ari acting ni acting bangeho AG ni acting general manager arumva iyi rero nge kandi umuntu arabivuga abantu bakagira gute urumva Apeli ifite imiyoborere ahubwo ushobora gusanga aba tutavuze bari bashobora kugenda bagiye bakipanga bya bindi twavugaga ne bagahita bitira mu buyobozi yagira gahita ari ndabaza ndabaza ni njye wihagarariye ni njye wihagarariye yatangira gusobanura ngo PR yafunzwe ryari urumva ko je ne je nenda shaka kwata nabize wa mugani urumva amubwira ati twagiye tugira abakinyi twongeye kugaruka ku isoko amusobanura nyine mode wije ari we wipanza kazi sibyo wipanza umwanya urumva ariko ku mapuro twege baduhaye rondasi zikerekana ko nde Georgine ari wowe ahantu hakeneye umuyobozi ujya hari akabanza kaniga izi za Simba ibyazo ziri kubikora gute ko bateguye kabanza gasura gakora mbere y'iminsi ibiri amatike akaba yashize iryo banga mu bigenza mu kabyiga haji Juvenari wa Simba ko Simba yagiye mu by'amatsinda iyo proje bayikoze gute ko cera yari ikipe Apeli yarushaga imbaraga kuko twabonye chairman wa Apeli aganira na Georgine ni ugiye kwiga uko Apeli yagera mu matsinda ishingiye ku mushinga wa Simba aho ni nyine kikwerekana niyo yakwiye kuba management Georgine ari muri uwo mwanya wo kugenda ukamukira kumugira general manager wera sarabishobora natungurwa je bibaye kuko ngo na camarade uyu munanugwe yuriyaga indege oya nukubiza ubwejo urabona ngo umusimbura wa Georgine ngo urabonetse mu by'amafaranga tiwe twamugize general manager ese ari karifiye muri uwo mwanya ya we nibyo twemba kwibaza ndaza rero ibi nibyo duhora tukubwira nyine ariko nanjye nakubwiye kirakomeye ngo kirakomeye duhora tukibabwira sibyo ariko nabo barabikubwira bakakubwira ati iki cyuho turakimenyereye sibyo iki cyuho
tugeneye ko twicara twese tugashaka imiyoborere ya APR Football Club ariko imiyoborere si risharu zayishiraho ifite aho bashirirwaho risharu se yarizanye ubu ni byagutangaza ariho ni dasubaza bazi risharu yarizanye Nishari yariza ongera afande afande nyine colonel Nishari Karasiri ntabwo yizanye kuko bavuze ko yifuzwa akwashyirwaho colonel general sajyo gabanya amatete y'abantu kandi bazaza afande murukuru bavuze gutyo wenda mwana wa mama mwana wa mama anazashira grande abandi bakandega ipeti ubundi ngo nta ngo ubundi kumusirikare nta kiba wemereye kongeraho cyangwa gukura iyo utari zivugira fande niba ari colonel ukavuga general uburi mu ntambwe 18 niba ari colonel ukavuga general si we wari mwambitse uburi mu ntambwe 18 uburi muri ajidi aha hanyuma rero mutangazaje ibyo byo biragaragara ese hari cyo hari kimenyetso kigaragara cyuko byakorwaho vuba kuko ikipe igiye kujya mu mikino mpuzamahanga igiye kujya muri champion aha rero niho tubona tubabwira ati APR Football n'ubundi byejo ndabimubwire mutangaza Georgine azajya no kwa pyramide nitugira amahirwe wenda bagasezera azamu hari igihe ubwo Georgine ni uzajya kwa pyramide Leonida nibyo ubona bya organization tuvuga ngo umugabo yasigaye ngo picu ngo ubuyobozi ngo bwamushyizeho ngaba ngo umutoza ngo bigenda gutya nuko nta coordination ihari nabyo muri management naho nutwo twose tugenda dupfira n'ikikwereka ibihanga birimo biriya wagiye utubwira bya Tanzania ngo ikipe ngo yaraya hata ariho yari kurara yagiye muri imodoka nubwo atari urwitwazo rw'uko yatsinzwe uko twose tuva tugenda tugaragara buriya ntibyagutangaza wenda hari n'abakinyi hari n'ibitaravuzwe wenda abakinyi bagiye hari wenda hari abagiye kwinywera harabagiye mu bikorwa bitari ibikorwa bidahesha Imana icyubahiro bidafitiye igihugu akamaro cyangwa bidafitiye APR akamaro birashoboka kuko nta muntu uri responsable ufite ubushobozi bwo kuba yakontrola abakinnyi nubwo ngo Georgine afite ubushobozi bwo gukontrola abakinnyi ijana ku ijana cyangwa ngo abakinnyi bamwubahe cyangwa se ngo nta na disikuru yababwira hari hari ababwira ati imace kwitsi kandi ubwo nako bizagenda kuri azamu Georgine ngo niwe wagiye ukuriye bisaba ko urumva iyo bagiye kujya muri iyo tekinike kugira ngo bamotive bisaba ko telefone chairman uri Kigali ahamagara team manager agashyiraho pareri urumva birakoreshwa ariko si bwa kabaye face to face aha niyo nanjye nagiye kujyaho ubundi umuntu mureba mu maso ukareba ushaka kuza guha umusaruro sibyo kuko iyo ukubaze hari abasirikare babyita bate nonda sikuza kureba mu gitondo abasirikare bose uko baramutse nabaye umusirikare se nabaye umusirikare niba niba bita kusukura gusubiringa ngende umusirikare ba mu maso yabo niba bari tayari bose ko barashyirwa rero nawe uvuga ati iyi kipe yo naramutse gutya menye waraye ku macati kubera maso urabireba urumva uwasinziriye neza urabireba ufite ubwoba bwa macu uramureba urumva mukanagara uvuga ati ninde ko mbona mwese udufite ubwoba bivuge kirikare tugiye ku rugamba sibyo oya nta nutinyuka kujya kunywa cyangwa se kujya gukora ibyo bikorwa bidafitiye igihugu akamaro aziko uhari nubwo wenda hari ababireba hagara araryongora kuri telefone atereta uwasi yasize Kigali urumva rero ndasi aziko hari urugamba ejo kandi nawe uhari ushobora kumbwira ati sha ko naboniye waraye amaso atukuye sha uriya wigeze uryama ubwo ntabwo uza kuba ujetajeta mu kibuga umuntu niwe ufite ibyo byose akaba yabireba ubwo rero iyi kipe tumaze kwemeza ko rwose icyitwa mwese mwicare abayobozi buri wese barebera apfira mugaragarira barebera apfira ko gihari ku mugaba w'ingabo aha nibyo bari nakubwiye aha ngaha ni naha handi babandi twavuze buririra buririra bagashaka nyine ko kaza nakubwiye ngo na etoje mu profita ni gutya amafaranga urumva no gushaka kugenda bashaka aho binjirira kugira bagira izina ryabo uziko ubu ngubu no kubahirika ugasanga birakugoye buryo umuntu yinjira gutyo rero ndasi kumuhirika bikakunanira uziko ubu ngubu rye nta kubeshye uko nka Kadafi bari kumufata bari kumufata nk'umuntu wungirije umuyobozi wa APR ndetse no mu minsi iri imbere ahubwo yaba ariko baze bamushyizeho wenda ariko bikarangira yishyizeho urumva yabamushyizeho bikarangira akaba vice president urumva bikabarwa ubundi ntabwo institution nka APR yakabaye iyoborwa na uyu munsi ni nka babiri wavuga chairman na Georgine ubundi nibo bazwe siko bimeze nibo bazwe kandi yakabaye ifite imyanya myinshi abandi bose ni ukwipanga imirimo njyewe mu bintu nabonye muri APR wenda babadekarare bavuge bati niba ari Kadafi ashinzwe ibyo kugura bibe biri aho ngaho niba uyu abaye umunyamabanga mugira umunyamabanga bigaragara njyewe mbona ko APR Football Club ikwiriye siwo
sibyo abandi bakaba ari abakozi bahembwa nabo icyo turacyemeranya na sibyo ibyo kuvuga ngo abantu ba volontaire abantu nibo bantu bagenda bakurura abandi bantu baza bagira inama ubonewe gukora imishinga yawe yateza ikipe imbere iguhembera ukajya kuzana abandi iyo wise umu volontaire nta kintu na kimwe ubusova ahubwo ureba inyungu y'inda yawe gusa sibyo niyo mpamvu mwubwira ngo zana umukozi witwa siwo yangaje abakozi buri departement hanyuma mujye mubabaza raporo chairman wicariye hariya rushaka mushyireho na komite yicariraho bodi biraho mujye mutumizaho siwo asobanuye proje asobanuye umusaruro asobanuye bira y'umutoza niyo namuzana nabo bakozi ba direct sportive babivuga cyane ariko mureke icyitwa ikimenyane urumva igushaka gushiramo ngo n'uyu yabo wacu sibyo gushaka abantu babe bazi icyo babazwa cyo umuntu areke kuzajya atunga n'undi rutoki uwo Leon Den atemera avuga tujya simwemera nakwiriye kuba ari muri APR ariko yari abikoreye akazi akabikorera ikizamini nzavuga ko se namwemera nkandi ntabwo ubu najya kuvuga ngo namenye simwemera ushobora kubivuga ariko namenye atsinze egizami mbere y'abandi ba depo kwiguma mu miyoborere yo muri za 80 aho ikipe ngo yayoborwaga ngo ngo ni umunyamafaranga ngo ni umunyamupira oya nk'izo reka tufate nk'urugero nka ziriya za Kiyovu ngo reka ikipe yacu ngo yo mu Biryogo abantu ugasanga abo bantu mu Biryogo nibo bashaka kuyihariza none se Leonida urabona aho bibwirwa ko byumva byoroshye cyangwa se akaba byabindi ngo Rayon Sports ni inyanza ngo abanyenyanza niyo bakomeza abo bibwirwa byoroshye ku byumva abo bibwirwa yewe mbona chairman namwitukoreza umufuka uremereye kandi atashoboye guterura ikipe niba imanagingirwa muri Minadef ariko yatanga ibitekerezo nyine igitekerezo cye ariko afite abandi hejuru ye ariko nawe yavuga ati nkeneye amabuye nawe iyo bakunoma hari ibyo ugenda wikandagira iyo ugenda ukagira imbere ya fande akurusha ipeta akuruta muri iki kiganiro tuvuze tuti dukeneye undi wa kane ubu kujya kubwira bose ko tumukeneye byatunanira ku gisirikare bifite uko bigenda mu gisirikare bifite uko bigenda ariko byagenda kose birashoboka uremera ko urumva ariko nyine hari igihe usanga bo bazanye mu maranga none se we nta hari poti none se oya none se oya reka tuvuge mutangaza mu gisirikare uyoboye nka batayo runaka ushobora kuba ati dukeneye ko umubare wiyongera cyangwa se tugabanya cyangwa se dukeneye n'inzego mutuzanire ba runaka ari ibitekerezo utanga ikosa wakora dore ikosa yakora ikosa yakora ni nko gufata nk'umuntu akamuha umwanya agahita abigira ofisiyeri ibyo babimubaza ariko atanze ibitekerezo akaba ati dukeneye CEO ntabwo se ubwo ntibashaka guhati wowe byakunaniye akantu mutanga azajya avuga ntabwo bavuga ko byamunaniye kuko barayireberera reka nkubaze mutangaza ntabwo babizi ko adakurikirana ubuzima bwa buri munsi bwa APR kuko afite izindi nshingano ibyo ntibabizi Leonidas impamvu bikubwira ko ibintu bya APR imaze kubona ko irumva APR Football Club ishyiraho umuyobozi ni bodi yicara bagatoranya ugomba kuyiyobora sibyo iyo bodi ni nayo yicara ikavuga ngo turemeza secretary general nkuko ubushize bazanye amasabo utazi aho bamuvanye turemeza aba vice president bakazana regis mu gihe ari ubwa mbere umusivile ugiye kuba uwo mwanya urumva uretse Simba Manasa wigeze kuba sinuza iwayo kera chairman wayo urumva ariko ubundi ikintu cyakabaye sibyo bodi aka kanya mumaze gutakaza regis sibyo turagaragaza ko nta sekereteri yaragiye gukora muri umukozi perimana yakabaye umukozi ba purayinga bagakora egizame rondasi ntabwo byakabaye n'umuntu utangaza bashobora kumara umwaka n'itanu baguseka urumva imanda igashira kuko kuva adasimbuwe urumva niba ari umusirikare w'umwese igihe mubonye umumushyireho sibyo mumushinga iyo posite aze amenye ubuzima bw'umukipe amenye amakontara amenye akantu kose amenye bajeti y'ikipe izakoresha ku mwaka bishyire ku murongo cyangwa n'abasivile mu barundemo ya njyanga muha abasivile akazi bakora ku kazi sibyo ibyo bizakuramo ko umuntu ufite inshingano z'akazi uzi umusaruro abazwa ntazabarebwa n'ibya Leonidas yavuze kuko ntago ari umuvolonteri ahubwo azareba no kurwana ko Leonidas atazavuga ibibi buri munsi bimuturukaho mutangaza ibingibi usanga se bizabuza APR kuba ikipe ikomeye hari aho bigaragara ko hari aho bibura ikipe ikomeye ubwo nta cyerekezo yabifite ubu ngubu tubaze rugero
hari abo bivuga ngo bari mu itsinda ryitwa gutegura event sibyo first aperi ibiritegura gukora iki kwerekeza Tanzania singa event ibyo wenda ariko nitubitinde uko twabigarutseho nyine uyanze singa event ndakubaza mu buryo bw'umusaruro n'ikubi kipi ikomeye y'ubukombe biragenda biyafekta kubyo twavuga tuti nta na proje wavuga ngo ikipe ivite n'ese proje ari proje sikorwa nani nta muntu uyikorwa urumva uretse kuvuga ngo twaguze twabashizaho ubu ngubu wambwira iyo ugiye gushaka umukinyi muri APR mpaka ubonye chairman akwitabye ariko ubona chairman kugira ngo afate icyo cyemezo kure kuri uwo mukinyi nawe afite abagomba kubaza ariho ni dasa sibyo ariko byakaye muri proje APR ivuga ngo uyu ni siwo turamubaza azatange ayerekana inyungu z'uko iyi kipe igiye kugura umukinnyi wacu inyungu tugiye gukuramo n'ibiki byose ari project yariya bavuga ati umukinnyi murekure sibyo ari imiyoborere ishaje urumva ari imiyoborere ishaje igomba kuva mu kipe ntabwo APR volleyball na basket uko ziyoborwa siko football y'iki gigezwe ikiyoborwa uziko muri uyu mupira ubuyobozi bw'ikipe kwesha simba yo kwita regis oya muri uyu mupira ari umunyarwanda kamutwara mubibona muri uyu mupira bitewe nuko baba bashaka gukora ibikorwa by'umwijima ndavuga abayobozi b'amakipe umuyobozi w'ikipe agira gutya akavuga ati ariko ibi bintu rero mu rwego rwo kugira ngo tubibike tubihererane niba ari umureyo niba ari ubuyobozi bwa Rio n'urugero nataze cyangwa ubwa Mukura kwatumira abanyamakuru babamukura ko aribo bajya batubikira ibanga unyumvire suko ibyo bashaka kugaragaza ari byiza nuko bashaka gukorera mu mwijima ngo abanyamakuru bamukura nibo bazabibika iyo reye igakora ityo iyo APR igakora ityo iyo ANC igakora ityo buri wese agashaka ngo kugira abanyamakuru bamukorera urumva ari nabo tuzasanga rero ndasanga muri abo banyamakuru abanyamakuru rega nabo si bibi wamuhakazi najye mu kazi asye mu kazi pire ave kuri mikoro ngabo niba avuye kuri mikoro Patrick namenye yabaye umunyamakuru umwe umunyamabanga Jire Karangwa yabaye umunyamakuru bafite akazi nka Jire yangaje nka Jire kamugira siwo nyumva neza waba uzi ko Jire ibyo azaguha n'ibyo azakora equipe biruzi nyumva nako reka dufate nk'urugero rwa APR kuko niyo turiho APR mu rwego rw'uko wenda harimo babandi b'abavolontari ngo bashaka kugira gute no kugira gute no kwikorera ibyabo barangwa atari ko no kurwanira umugati w'igifu cyabo rega nabyo byubishye buri ya radio nti hariyo munyamakuru buri nti twakora lobbying uzi kuryongorara n'uyu tukamuhuza n'uyu tukamuhuza n'uyu bakajya ari bo bagira ibya APR bakabigira ibyabo akabisigiriza n'ibyo yakoze byiza n'ibitari byiza n'ibitari byiza iyo mikorere irashaje wakoze ibikorwa bikajya aribyo byivugira ko aribyo twavugaga akenshi abantu bagatasaka mwifurizo wo gurugo ruhire mbere na ntabwo rero ni dasa muzi n'umuntu shoferi uhari ariko ni ngo ko hari yenzi baye fundi bakalera uzo bita bakalera cyariko cyaki modoka kiracyarihora kiracyari cyarahiye cyarahiye foi bodene rwo nezere ko izaba ihari so twasozaga kuri APR ubwo mbere yuko tujya mu yandi makipe twavugaga n'ubundi kwesista kujyanye na selectire y'imiyoborere uko andi makipe ashaka gutera imbere kube ekipe professionnelle umesa kamwe ukavuga uti ndiga iby'abandi bakora kandi ni n'ibintu bifite logique kuba wagira CEO kuba utavuga ngo ikipe ndayinjizamo abantu ngo aba bantu n'inshuti za runaka za kanaka bari mu ikipe nta position zizwi bafite aho niho haturuka ibikorwa by'umwijima niho muri transferi haturuka ibikorwa byo kugura abakinnyi kanaka ndi inshuti ya kanaka niho niba ndi umunyamakuru nkaba nkorana na APR nzajya kuri radio nkaba mvuga ibyiza gusa bya APR oya ni naho hashobora guturuka ibikorwa by'umwijima hashobora guturuka bya bindi APR ni ikipe y'ingabo z'igihugu windi yiyubashye ariko ukajya kumva ngo APR iraroga abayobozi bakuru b'igisirikare bakajya bavuga ibyo bintu bishoboka bite ko tuba twakoze ibishoboka byose ngo ikipe yacu yego bishoboka bite ibyo bintu bishoboka bite nuko nyine haba hari abantu bayizamo bo bakajya bikorera ibyo bishakiye bitewe nuko nta structure y'imiyoborere ihari inoze APR va kuri wa mukire batandukana n'umeze nka wa mukire ngo wakize ariko rero ndasaga twara abana be muri ecole primaire do sibyo kwifata nk'umukire biragaragara uri hejuru y'ibindi oya uragura umukinnyi ku rwego rwo hejuru ariko umukinnyi yaza yabaza strictire akabona urumva
reka tubaruguze umukinyi wo muri Simba umeze instructeur ya Simba uwajya kuvugana nawe uwo basinyiye kontara umunyamategeko baganire umusika butingi baganire ibitu byose rwonda abazi uburyo izo nguni zose zikurikirana araje azanye muri APR wende umuguzi 150,000 by'amadolari kwenda muyo yakiriya yabagamo yenda ya Vipers rwonda cyamaga wende 340 urumva ariko azi instructeur yayo azi nuba zaganira mu gihe yabashatse kuyisohokamo cyashatse gusesa amasezerano cyangwa baganiye gutya runaka na runaka agasanga abuze icyerekezo cy'ikipe rero bawa mwana urumva bawa mubyeyi cyangwa se ukora ikintu cyose kuko bigaragara ko mu Rwanda uzirusha mikoro sibyo ibindi ibintu byose byakawe byawe biba kinyamwuga ahubwo abandi bagakurikira mikoro gusa n'ijambo n'ijambo none ndasa ariko y'ijambo ariko burya ubanza kubaka inzego urumva ijambo siri gushaka ihibikano ubu nk'ubu mutangaza wakaba APR ivuga iti ni nkore neza abande biri ubu ngubu izindi ziri kwigerega ibyo tuvuga yego n'izindi kipe birimo zidafite strictire imiyoborere myiza APR ni cyeke impamvu tuyireho iyo niyo yagatanze ritimu izindi zivuga ubukene zikitwaza APR yari bafite bamwe baravuga bateze CEO turamuhemba iki se cyangwa n'abakinyi twabuze icyo tubahemba uratubwira kandi ubwo guhura umukinyi wa miliyoni 20 ngo buze wemba CEO n'ikipe oya amafaranga yo guhemba yabura se yabo urumva APR guhura umukinyi wa miliyoni 150 ariko kazabura mu managing urabyemera niba si wadahari yabura umanager nk'ubu mukunzi wa APR ararikirama hano ati nta kambaro ka APR umuntu yabona ko icyo ikipe gatangira sezo nta kajezi nta kambaro ibyo ni ibintu ugiye Tanzania nta jezi shasha uramurika abakinyi bacye mu mwambaro wo muri season nk'ebyiri zishize oya muri nimero ya Ishimwe Kriti oya umuntu yigeze kuzaho ko kwa byambore ngo kwitina koko kantu kari semburatana abantu wazanye babajana barakubwira iki umukunzi wo muri APR abo bategura event management barakora iki umukunzi wo muri APR abategura event muri shike muri yikundira shop areba ko ntabareba ari kugura twa agatima gatanjye gutuma hunga ubu niyo mpamvu nakubwiraga rero ndasi icyo utakere ikintu gituma entertainment ya wiryoha sibyo ida tukere ikintu gituma ibintu bya bishyuha biryoha none iyo mpamvu uza kujya kugwa ngo tujye Tanzania ugasanga wabuze abantu baza kujyayo kubera ko bagenda bikandagira erega abantu bajya muri APR ntabwo bajyamo bagiye kwihambura nibihambura abenshi bajyamo bagiye guhiha ibikandida zabo ngo yaha bya bintu tuyavuga ati inda nini muzima mayira sibyo ugasanga bagiye guconganisha kurushuko abakunzi ba APR banyabo tuvuga n'abazaba rishyorongeje none se wa mugani ni gute ikipe igiye guseruka muri Champions League ikipe iri gutumirwa mu makipe akomeye ngo yageze kurango rwiza ariko kugeza ubungubu kabitaravuga iti mwenda wacu wa season 24-20 nazami tagira abafana Tanzania yabamani ukabutaza azamira muri kandi yabaga jezi bafitanye contract yabaga jezi ko kitawigwe ngo bakorere wenyine oya aka kanenge bayobozi ba APR aho muri hose ni mukemere ni mukemere no bakabaye ikipe subire muri jezi baomborenga bakabaye tubona kushize bakabaye tubona etriningi nshya ya ekipe zambara na jezi umuyobozi w'ikirenga wa APR ayambaye umukinyi reka tureke ibyo byo kwanga umunsi mukuru ariko niyo jezi kuyere kuvuga uti ikipe yazanye umwambaro mushya umwana wawe arakura kubaza jezi ya APR umukinyi wa miliyoni 150 ariko ntutekereza kuba jezi yiwe y'abafana jezi oya ni yiwe z'abakinnyi uravuga ati iya Ishimwe Christian yambawe na Nuza na Daoud na uya na Leo Lamptey ariko si ubwo yambawe 26 yewe na oya ariko iyo ntabwo arara none nkwereke kuri iste nimero wajya batanga apamu nkwereke kugira ngo useke useke oya oya ya APR ya miliyari 8 Leonidas bantu useke Leonidas mbere y'uko ubanza guseka kuri iste ya APR jezi nshya baguze se nkubwire niza zindi zivahise wowe urabona uriya mudamu Georgine ibintu yikoreye ku mutwe byonyine yabivamo byose ko byaku mutwe we nk'ubu Victor Mbawoma yagiye yambaye nimero 10 ku mugongo yande nyira yose yavuye muri APR apamu oya tubwira abashya tubuya nyine ndavuga ngo apamu yafashe nimero ya apamu nimero 10 mbahome mbahome 29 tubwiriza aba Placide na ba Ifini nkuko na ba Homburenga Ifini nkuko yambaraga 23 yagiye kuri muzungu kandi uwa mwambaro udese wa wundi basi byo byo byanditse amazina ushobora kubivuga ukagira ubuyonde kipe cyakuzana jezi ibaze no kujya gusibanganya amazina si basi
uri APR ikipe y'ubukombe ariya ngo ibyo tuvuga abantu aje babyumva mu tanzaji ariya ngo ni club giant oya no ubwo ariko ibyo bifira ko Dauda yambaye 25 yandi ibyo mutangazaje uvuga abakugira inama barakubwira bati aragenda yicare akubwira ati ewa waguza abakinyi mumeze nka bakarekeza ibyo myenda ati wagaru ya APR yemeze ngo ya India ati bafande wakose ya ati dore rewo ni dazina mutangazaje nibo babavuga nabi ibyo mu bitaho nuko ntacyo twa kugira ngo ushimbaraga kuvuga iti chipe iri smart nuko ntacyo mwabahaye nuko ntacyo kujya barayanga ngo nabareyo kugira ngo mbikumvishe ngo nabareyo abantu bakira umugati umwe bahita bakumvisha n'uburyo bahita bashwana sibyo banza wumva uyu nguyu uburyo yashwanishaga mugenzi we amuteranya kuri mikoro avuga ati ngo si APR futubolo frere banza wumva oya banza banza wumve data etique turimo turakemura oya ntabwo nkemeye ushobora gukebura ugakora amakosa oya nakabonye none se ubonawe namubonye ntiyishimye ntagariwe kuko uwamuvugaga z'ijoro nabonye abaza ngo mace tuzayumvira he tokihorere oya mbabonye ndayimanura mikoro yawe ikibazo ushaka kuyimanura nta kibazo twibwire kuri ndashaka kubanza kubwira ngo oya ndashaka kubwira ngo wowe munyamakuru wagiye kuri mikoro ugahita ushinja mugenzi wawe ngo ntagari APR Football Club ukanamuvuga ukamushinja uburiyo sibyo wowe ejo bundi wasomaga inkweto warariraga urumva warariraga none ufashe mugenzi wawe urumva ufashe mugenzi wawe nyine ndeka mbyivugire wabyanze kandi azakubyumva oya byivugire kuko urumva ibyo byose abyeye urumva oya byivugire ariko kubivugisha ntabwo n'ubusambo ndi radio ngo bivugire ubikira n'ubusambo n'ubusambo urumva n'ubusambo wowe ubwa ushatse guhita winyambura urumva ejo ibyo wavugaga ko APR yaguze ibitabazi ibyo wavugaga mu kasa avuga ngo wa muntu w'amasoso ngo wa maso manini urumva uvuga ati umudekarika kuri radio ngo yaje ngo ameze nka eto ngo abasifuzi atangiye kubakorompa none baguhembe iyo bagutwaye mu ndege nawe utangiye kwicira abandi umugati aho uri mu neza utangiye kwicira abandi twari guhereza utangiye kwicira abandi umugati utangiye kubashinja ubashinja ubureyo uwo muntu waririraga iyo kipe niba yarakwirukanye kubera kujya guteranya abariyo ubwa wari utangiye kubagonganisha Patrick namenye arabyumvuka kuri kese ya sefu sibyo wararagonganishije no kuyakanyabugabo kanyabugabo urabigonganisha urya gahamagara president polisi polisi yakuvumbuye uvuga yavuye muri reyo nyine iyo yamushyize ku ruhande polisi nayo nuko polisi yaramurebye polisi yatwaye igikombe kumwidagadu icecetse itavugirwamo ariko polisi yaratsimwa gukumva yabikokereje hari ingingo bamujyanye akavuga ati ni Pepe Guardiola birangira musaruro sa Kiyovu yavuze vuvu pa ne tu pacere avuga Mohamed Sira avuga amafaranga cyakutinya kabya n'ubundi byose ariko ubigejeje urumva umuntu yarambwiye igihe cyayankundura ya Juvenal atariko ko wamfashije tugatirimura ba Theodore tukabavana ku buyobozi ko haje ikigabo cy'igikire uzajya ubona umukire wese niba kadafukize wese urajya kumwinjira ugita wigira umwapera ako kanya tukurahize warahiye ukajya gusaba ibendera ntuza kuri tujya tumubona songa mbere arahize abantu ukavuga ati ni njye niyamvuye muri reyo ngiye muri APR nk'uko sapongo yabikoze bakaguha na jezi urumva ariko ureke kujya kuvuga uri umunyamakuru uvuga ko ugiye igutwara nk'umunyamakuru reka kwitwaza ujya kuyataka abandi ubabwira ngo nabo se bari abanyamakuru ujya kuvuga ngo nabariyo urajya kuvuga ngo umutangazaje ngo rirwa tuka APR yabwiye rero ndasi ngayituke rero ndasi ndamukoresha mu rusha ubwenge nta n'igihe tumaze igihe nyine dukorana ariko uricaye wicaye mu bandi ngo wabuze icyo ubyongora abantu barakubona nk'umuntu umurokore uritonda ukifata amapfubyi abantu bose bakabona uracecetse ariko ufite ibyo ushaka by'umutima mubi urumva umutima mubi ni uwiki wariye ibyawe ugakoresha inda yawe ubishakira inyungu ariko udashaka inyungu ku bandi yesu ubwo rero nakwereka